Marayika Gaburiyeli ushinzwe abantu ku isi, ngarutse ubu narakaye, ubu nta mikino, ibintu by'abahanzi ntabwo nshobora gukomeza kubyihanganira, ngaho nimunyumvire ibintu muba mwigisha abantu. Je suis Juno, nagukoma bien. Juno, sobanura, uravuze ngo nagukoma, subiramo uvuge inkomoko y'ibyo bintu, uvuge n'akamaro kabyo n'icyo byakwigisha abantu. Wanyweye amata. Garukiriza aho, ubwo ngubwo kubaza umuntu niba yanyweye amata, urumva byamumarira iki? Nta mbabazi nakugirira wowe n'abakubanjirije rwose, ndabona mukwiye kujya ikuzimu nk'abambere, mukaba mutegurira ay'abandi baraza nyuma yanyu. Igitoki cy'inyamunyo, igitoki cy'inyamunyo. Mu by'ukuri nk'ibyo bintu buririmbira Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, urumva byabamarira iki? Nkanjye nka Marayika, kumva uririmba ngo igitoki cy'inyamunyo cyaranetse ntabwo binshimishije. Ugiye kujya ikuzimu, ibyo ngibyo uzabiririmbira ikuzimu. Imitima ingira inama iba yamagana, sinzi uri kundabura cyangwa unshora we. Karibu Niyo Bosco, iriya ndirimbo yari nziza ariko wagaragaje kubeshya Marayika umujijisha. Hari amagambo wakoresheje atari ngombwa ko ajyamo. Ese nka buriya igihe wavugaga ngo hari aho bashimashima ukumva karagucukuje, wavugaga gake? Sobanura mbere y'uko ujyanwa ikuzimu cyangwa ujyanwa mu ijuru. Nyigisha ubwenge, mwami wanjye, menya uko nabaho muri iyi minsi igoye. Vumiliya, karibu mu rubanza kandi turakwishimiye cyane. Wowe ku bwawe wagaragaje imico myiza, kuko indirimbo zawe zirubaka cyane. Wararirimbye uti: "Nyigisha ubwenge." Yaba ba Niyo Bosco, Bushali n'abandi benshi baririmbaga nk'uko uririmba. Wowe ubwawe uburenganzira, ugiye kujya mu ijuru, ariko uzigisha abandi. Uzigisha abandi ibyo baririmba kugira ngo nabo bazabe nkawe. Turakwakiriye, karibu kandi turakwishimiye.